bayicunga gutana mare ni cyumweru kimwe cyangwa ibyumweru bibiri muri football so ni ibintu bibabaje rero kwikoma abantu ntabwo mu muco wacu twa tugira umuco wo gusenyana cyangwa gutukana cyangwa kugira gute ariko hari igihe abantu babibwira yuko ari inyweza kurusha abandi abanyamakuru bisangura bataka cyangwa ba Rayon Time urabataka bakugize bate wakoze akazi kawe nabo bagakora kabo Rayon Time ishinzwe kubwira abareyo amakuru ya Rayon Sport ntabwo ishinzwe gukora speculation ntabwo ishinzwe gukomeretsa ikavuga amakuru ejo izasubiramo niyo mpamvu utazajya utazigira wumva nari mu munyamakuru wa Isango Star mu nkiko aregwa ubwambuzi bushukana ntabyo muzigera mwumva ntabyo muzatwumvaho twebwe ntabwo tugendera ku bwambuzi bushukana kuko abo baramutse bavuga amagambo bikunze kubagendekera so rwose iri jambo numvaga ngira ngo ndibabwire ko ikipe ya Rayon Sport iyobowe neza mwarabyiboneye nimwe mwishyireho abayobozi niba ari n'amakosa yagiye aba ukora arakosa byanze bikunze kandi nibyo ko mbere yo gutunga urutoki mu jisho rya mugenzi wawe wabanje ukareba umugogo uri mu ryawe iki kiganiro tuzakigarukaho ku buryo burambuye tugaragaze yuko ibyo imwe mu maradiyo hano mu Rwanda yaramutse arimo ari speculation zidafite ishingiro zigamije gusenya kandi yuko abantu kandi ko iyo usenyana n'Imana ntabwo guhicyura I'm very sorry gata abantu babonye Rayon Sport kubera rubanda rwayo abaturage bayikunda ukuntu abantu baba bariyo yatsinzwe bakishimiye yatsinze babona uburyo bareba uburyo bazajya bayungukiramo ubwo bibabaje umuntu yaramutse yicaye akavuga ati kugira ngo nkore fame y'ikiganiro cyanjye ibintu byanjye byumvwe cyangwa birebwe bikurikira amakuru rw'uko gikwiye reka nsebye ikipe ya Rayon Sport ya rubanda ariko se ibyo byaba ari itanga professionally ibyo ni ibintu byo kujya kuri radio none icyo cyangwa kuri televiziyo ukavuga none ibintu bidafite imibare bidafite facts bidafite uwo mwavuganye ibintu wimajiniye naza bitewe n'amasaha wamaze aho waruri ibintu bibabaje ibintu bibabaje cyane rero twebwe ntabwo tugana kuri scoop uhangana n'uwo ari we wese cyangwa uwo ari wese Rayon Time iriho kandi zahoraho na Rayon Sport iriho kandi zahoraho wabishaka utabishaka tuzabigaruka reka tuzabigaruke ku munsi w'ejo urakoze cyane rero kuri iyo clearance wari udufashije